cyane umukunzi wanyu makondo baramukije nkuko bisanzwe ndagira ngo twiganire tugane bya bindi bisanzwe murumva ko iyi ndirimbo ntabwo nyizanye gusa kugira ngo wenda se nyumve cyangwa se nabuze indi ndirimbo nacuranga ariko iyi ndirimbo ifite ubutumwa umurunga w'iminsi ndagira ngo tuganire kuri iki kintu kubera ko uyu musaza cyangwa se umubyeyi ni muri kuri YouTube ku ifoto ateru uyu mwana n'urujigo mu majigo ariko hari kwereka umwana amubwira ati mwana rero ntuzakangwe nibi ngibona nyine by'abagashize by'abateye imbere cyangwa se by'abasirimu ibyo ntibizagukange ahubwo wowe dore umurimo wawe mwana wanjye dore iriya ni isambu iriya sambu uzayitera ishyamba iriya sambu uzayihinga urutoki iriya sambu uzayihinga ikawa iriya sambu uzayibyaza umusaruro ntuzishinga ibyo ngibyo dore iriya sambu yera ibi n'ibi yakora iki ni urugero rw'umurage
gutoza umwana umurimo umusaza ababwira umubyeyi we ariko imirage iba myinshi cyane kuri isi turiho umuntu ashobora kukuraga ibintu bibi cyane umubyeyi ashobora kukuraga ibintu bibi cyane hari nabo baraga batabizi bakabaraga baturutse ku mazina babise hari nabo baraga kababwira ati wowe nuzajya ubona umuntu uzajya umugirira uko uzajya umwica uzajya ushyira mu tuzi bariya ni babi umurage mubi cyane tumaze iminsi tubyumva tubibona ko ibyo FPL inkotanyi zakoze zo mu mpano leta nzunze umwe za Amerika mu mugambi wo gufata u Rwanda FPL yo impano yo icyo bifuzaga umurage barazwe kumaraho abahutu bo mu karere mu gihe abanyamerika bo bari kwishakira ibyicaro ngo baze bakame ubutaka bwa Afrika Kongo ndetse na karere kose abantu bati oya tugomba kumaraho aba bantu ni nguwe murage mubi umwana ukamutoza umubwira ko abahutu ari babi abatwari babatutsa ari babi ugashaka impamvu zitariho kamubwira ibyabaye kera by'ibinyoma wenda se byaranturutseho nkabwira umwana wanjye ikinyoma kugira ngo azakurane iyo nzigo umurage mubi sinigeze mutoza umurimo sinigeze mubwira uburyo ashobora kubana n'abandi uburyo ashobora kubaho ahubwo ndi kumubwira ko ibibazo byose turimo biri guterwa n'abo bantu abo babandi bamazuru yayandi nka yabamako abo ni babi cyane rwose uzajya ubirinda uzajya ubabona hose yaba ari umunyarwanda ari umunyamahanga ubonye uko nguko ni mubye nyamara uru rwango aho rugenda ruturuka rugaturuka ko hari igihe umuntu akora icyaha amahano noneho aho kugira ngo ayahanagure cyangwa yihane ahubwo akayasibisha gukora yandi mahano abo wiciye ahubwo ukavuga ko bakwishe kubera gutinya icyaha ko kikwandikwa none rero biragenda bikadugiraho ingaruka twebwe abanyarwanda twebwe abanyarwanda bitugiraho ingaruka kuko urwo rwango nirwo rutuma abantu bageraho biyanga ubwabo umuntu akiyanga ubwe ntabwo byumvikana ukuntu urwango bene urwo umurage mubi umuntu agapanga umugambi wo kurimbura abantu ndetse nabe barimo kugira ngo uwo yanga abigendere mu cyo cyasho kimufata mu ndebere rero zari yagicanda Kagame ibyo yarazi yarabizi azi neza ko hagiye kwa kumuriro ko hagiye gupfa abantu umugambi bawurangije bati torutarimara babirangije ariko ntibashoboye kumukiza suwo gusa n'urugero ntanze kwanga bikageraho nawe wiyanga kugira urwango ku buryo igihugu kigezaho kigeze noneho abaturage bakicwa n'inzara ubibona kubera ikibazo inkomoko ni rwango urwango umuntu atozwa buriya mubona ushobora kuvuga mukavuga muti timako ni ibiki buriya mubona Paul Kagame yavutse nk'abandi bana beza karakana keza cyane umunsi kavukaga ababyeyi bagaterura bavuza impundu bagira bati umwana yavutse karakana keza cyane iyo shusho uyirebe uyikurure urebe nyina amaze kwibaruka inda y'amezi 9 uko abaturanyi inshuti bishimye bakavuza impundu bagashakira umubyeyi igikoma bakamukanda bari guterura ka Paul Kagame kavukanye amagara make uko nkabona karakana gato cyane ariko keza kasekaga neza kamaze kugira ya mezi y'abana baseka kagiraga igitwenge karakubanaganaga nk'abandi bana kakinaga n'abandi bana ariko noneho ikibazo cyaje kuba wa murage mubi
w'amateka tugenda dutoza abana wa murage tugenda tubwira abana bati reka dati hariya kwa makoreka kirazira reka hariya ni mu bahutu hariya ni mu batutsi hariya ni mu batwa umwana reba ubuzima ari gukuriramo yajya ku ishuri wenda se niyo kayi ntayo yashize tizi nta amafaranga yarashize naki wenda se aratashye umwana atangira gufata ibyaha byose abigereka ku bahutu bari mu gihugu ndetse no mu karere umwana kwiga biragorana bivanye nuko ari muri ubwo buzima ahubwo ngo yumve ko ari ubuzima ahubwo yumva ko ari abahutu hari abahutu bagiye bamugirira neza tazi mu butoge ko ntabwo yize cyangwa se yakuriye mu batutsi gusa ya hari abandi babantu babanye ntabwo yigeze yishimira iyo neza ye yabo bamugiriye oya ntabyibuka kubera ko bamubwiye ko umuhutu ni mubi muri yange ngabitekerezo ijyanye n'ubutegetsi bw'iwacu butabereho kugira ngo abenegihugu babeho neza igihugu gisugire ahubwo bubeho kugira ngo bacinyizanye bamwe banyare hejuru y'abandi bamwe bahaka abandi ntabwo bigeze batoza abantu umurimo gukunda igihugu ya nibyo tubona muri iyi minsi ukabona kuri kabare ukabibona kuri Tito Rutarimara n'abandi benshi cyane izindi mvugo ba Jean Damascene Bizimana abo ngabo ugenda ubibona nibyo nababwiraga rero abantu bameze nk'abo ngabo nka Paul Kagame nabo bose ndi kuvuga niko babatoje bavutse ari udupedi twiza cyane twana twiza cyane none urwango rwo umaze kurwimuka ukarushyira mu mutima wawe birangira rukubase haraho udashobora kurenga ntacyo kiramiye ntawe ugitinya nta mpamvu n'imiriho yo kwisubiraho urwango iyo rumaze kukurenga no kuvuga ngo ntubugitinya amaraso ntubugitinya kugira umuntu nabi ntubugitinya kugambana ntubugitinya ikibi cyari cyo cyose nubwo abantu bashira urabona ibikorwa by'urwango abantu bafashe amafaranga yose y'igihugu barayasahuye nabo bazungu bakorana barayabitse igihugu gisigariye aho ngaho igihugu kigize ibibazo byo kubura amafaranga igihugu kigize ibibazo byo gutesha agaciro amafaranga inflation monetaire kubera ko niba amafaranga nta sirikirasi yarimo amafaranga adashobora kujya ku isoko ry'amafaranga kugira ngo wenda se ibyashowe mu mahanga bitume ya amafaranga yabo yinjira mu Rwanda agaciro k'amanyamahanga uko kagenda kazamuka mu gihugu niko nyine amafaranga y'amanyamahanga uko agenda yongera mu gihugu niko amafaranga y'igihugu agomba gutagaciro ntabyo bafite none ibyo byose rero nta na kimwe nta bishorwa mu gihugu mipakura ifunze ntiwemerera bene gihugu ngo amafaranga atembere banke zisigara zibara impapuro gusa ibyo byose urwango imyanzuro yose ifatwa ikomotse mu rwango kubera ko umuntu ufite urwango nta mwanzuro muzima ashobora gufatira society umuntu ashobora gufata umwanzuro w'uko abaturage bari bubeho bivanye n'uburyo ariko none iri mu nshingano zo gufata ibyemezo byanze bikunze ufite urwango kirazira kizirizwa ntaho byava ntaho byajya uvote kare gace gatuwe nabande gatuwe na babande ntabwo nje nshobora kubacisha amashanyarazi kare gace gatuwe nabande gatuwe naba uriya muhanda rwose ntushobora kuhanyura kare gace gatuwe nabande oya amazi meza ntashobora kuhagera kare gace gatuwe nabande oya amashuri meza sinshobora kuyahashyira kubera iki kubera ko abafata ibyemezo batojwe urwango ntibigeze batozwa ko umuntu abantu baberashobora kuvuka umwe akavukana umutima wo gukunda abantu wo gusabana undi akavuka rwose ari nyamwigendaho yirebaho ibyo ngibyo bindi nacyo bimubwiye ubwo rero icyo gihe nibyo bizana imvururu umuntu akaba afite urwango akumva ko runaka yateye imbere yashinze ishyaka ati gye ririya rwose nzasya ntanzitse sinshobora agatoza abandi kuryanga nta mpamvu
ndetse agashinja ibyaha banyiri iryo shyaka cyangwa se iyo iryo shyirahamwe ibyaha byabo kuruta ibyo bayiyizi ariko iby'abandi bikamworohera agakangurira abandi kurwanya icyo kintu kubera ko hari mu rwango urwango rero ntabwo umuntu aruvukana avuye mu nda ya nyina kuko nababwiye ka Paul Kagame kavutse n'akana keza urwango ni imbuto yororoka byihuse iyo uruvomerera ashyira mu gutwi kuwo abwira agasiba agacogora urwango ni imbuto yororoka byihuse haba mu zuba haba mu mvura haba mu ki byose urwango ntacyo bitwara urwango iyo ubwirwa abanguye amatwi ibyo tugenda tubibona akaba ari niyo mpamvu dufite ikibazo cy'iterambere rya Afurika ntitwumva ikibazo umuntu agakora ibintu kubera wenda se ubuswa bwacu waba wenda se woroye inka cyangwa se wahinze wahinze gitari cyo cyangwa se wateye imbuto itariyo noneho byakuma cyangwa se byabora cyangwa se bisimba bya birya ati no muturanye wandoze tu ati nubundi ntibankunda urwango rugatangira aho ngaho inka igapfa ati nta wundi ngaho bagatangira guhigana ubitoje abana bawe ubabwiye ko abaturanye ari babi nguko uko rero urwango ruzamuka iyo tabaye gutekereza ngusesengure neza ukagira urwango ugatoza n'abandi kugira uko nguko igihugu kiba kirangiye icyo rero nifuriza abantu bakiri bato urubyiruko umuntu kwanga yakuraga urwango umwanzi wa mbere ni ukuraga urwango umwanzi wa mbere ni ukuraga urwango kubera ko amaze kukuraga urwango muri wewe uzakorera imyanzuro yose uzafata imishinga yawe yose uzakora uzayikorera ku rwango urwango rurigaragaza mu nzego z'ubutegetsi bw'igihugu aho umuntu wo mu bwoko bw'abahutu ntabwo mbitsinda atemere kugera mu rwego runaka akaba ari nubwo yaba izo nshingano zishoboye ntiyemewe kuba ofisiye mu gisirikare ntiyemere kuba umuntu mukuru ufata ibyemezo muri izo nzego zindi bagenda bashyiraho kubera kuri umuhutu imyanzuro yose ishingiye ku rwango niyishyira igihugu mu icuraburindi murakoze rero yari umukunzi wanyu makoreka ndekeraho ngaho nanze kurara ntabagejejeho iki gitekerezo cyanjye ibitekerezo byanyu uko mubibona mushyire muri commentaire ubundi ubutaha bizantera gucukumbura byimaze kuko hari aho ndi kugana kuri ingingo murakoze sigarana n'aka karirimbo bye Ziriyo ni kaka Iwa wajifitu kaka Chana umujinyiru njawe Uranenye Utasa ziriyo ni kaka Iwa wajifitu kaka Chana umujinyiru njawe Ahoenda chibando chanje Ahoenda mzivu kayuku murunga imisaru Ahoenda chibando chanje Ahoenda utuganje Ahoenda nuzaryuka Niyo manjituye Bikubiye nyihanangije